Murakoze nitwa Niseti Rangira nkaba ndi umuyobozi wa Isange yakakira ngaha mudusanze ariko nkaba ndi umugenzacyaha nkaba nshinzwe ubukangurambaga mu rwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha cyane cyane kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina yego twakira abantu bahuye n'ibibazo bitandukanye ariko cyane cyane abahohotewe cyane abakuru bahuye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse n'irikorerwa abana twakira abantu bakuru twakira abana tukabakira mu mahohoterwa bakorerwa atandukanye amahohoterwa nayashyira nko mu byiciro bine hari ihohoterwa cyane rijyanye no gufata ku ngufu ariko kwakunda umuntu asamba nko ku gahato irindi ni hohoterwa twavuga rishingiye ku mubiri cyagiye habaho gukubita no gukomeretswa irindi hohoterwa rya gatatu ni hohoterwa rishingiye ku mutungo cyagihe usanga binateza ikibazo cy'amakimbirane mu rugo umugabo udatanga rasiyo mu rugo umwana atagiye ku ishuri kuko yabuze minerivare ariko ibyo byose ari umugabo ari umugore ashobora guhohotera undi muri ubwo buryo irindi nanone naryo rikomeye nihohoterwa tuvuga ko rishingiye ku mutima akenshi usanga ryo rigira n'ibimenyetso bitandukanye cya gihe umuntu usanga ahora atotezwa abwirwa amagambo mabi n'ibindi byose usanga bikora ku mutima w'umuntu ku buryo hashobora kuba yagira n'indi myitwarire itandukanye nk'urugero kugira ngo kuba umuntu yahohoteye bwa mbere hari aho agomba kunyura agomba guca ku rwego urwo rwose rukorerwaho na RIB kubera iki akenshi usanga abantu twakira ari uko bagomba kunyura kuri RIB bagatanga ikirego ariko by'umwihariko nkatwe ahangaha kuri Isange ya Kacyiru ibyo byose turabyikorera niyo ataca kuri RIB ahandi si ngombwa ko aca kuri sitasiyo yaje hano abonana n'abagenzacyaha babishinzwe bacu bamuha uburenganzira bwo kugira ngo ahabwe serivisi nk'amahohoterwa akenshi dukunda kwakira cyangwa muri rimwe twafata mu rugero cyane cyane nko gufatwa ku ngufu cya gihe ujya wumva umuntu yafashwe yasambanyijwe akenshi bikunda kuba ku bana ariko n'abakuru bibabaho icyo gihe rero iyo bimubayeho ikintu cya mbere ni uko agomba kumenyesha inzego zibishinzwe yaba RIB cyangwa n'izindi nzego z'umutekano icyo gihe ikintu cya mbere akora ni uko nk'iyo yasambanyijwe hagomba kubungwabungwa yuko ibimenyetso bifatwa byo kugira ngo bizafashe mu butabera ibyo ngibyo birangiye ni uko aza agahabwa serivisi y'ubuvuzi serivisi y'ubuvuzi rero dufite abaganga b'inzobere bashinzwe ubuganga bwunganira ubutabera icyo gihe araza akavurwa agafatirwa ibimenyetso bizafasha mu butabera ndetse tugira n'abapsikologe clinicien babandi bafasha noneho wa wundi wagize ingaruka z'uko anagira n'ihungabana abantu bakamufasha ibimenyetso bigaragara bitewe n'umuntu buriya abantu benshi ntabwo banganya ukwihangana hari uza bigaragara cyane hari uza ndetse bitamugaragaraho ariko afite bikeya bigaragaza yuko yahungabanye cyane cyane dusubira inyuma gatoya iyo tuvuze ihohoterwa ni igikorwa icyo ari cyo cyose gikorerwa ku mubiri wawe kikakorwa ku gahato ndetse kikanagaragara yuko kizagira ingaruka ku buzima bwawe icyo ni cyo cya mbere gihita gituma ugira ihungabana hariho rero ihungabana twita navuga mu ndimi z'amahanga ibyo bita rape trauma syndrome ni bya bimenyetso cyangwa ihungabana riba ku muntu wahohotewe ibimenyetso bimwe na bimwe rero bijya biba wenda buri wese ntabwo bimugaragaraho ariko icyo twemeza cyo nk'abantu twakira abo bantu ni uko uwahohotewe wese agira n'ikibazo cyo guhungabana kubera iki
iyo ahohotewe akenshi nk'aba bafatwa ku ngufu atekereza ibintu bitandukanye. Icyambere aravuga ati uyu muntu wafashe sinzi ubuzima bwo kubuteye ashobora kuba nyinduje agakoko gatera sida. Uyu muntu umfashe sinzi ubuzima bwe uko buteye niba atanyinduje hepatite cyangwa izindi ndwara zirandura mu mibonano mpuzabitsina. Ibyo byose rero iyo utangiye gutekereza gutyo nibwo icyahungabana riba ririho riza. Akenshi rero ikintu cya mbere usanga bafite mu bimenyetso bafite ikintu cyitwa ubwoba, ikindi cya kabiri bakagira ikintu cyo kwishinja. Nk'urugero iyo tuvuze gufata ku ngufu, hari igihe usanga ari umukobwa wagiye gusura umuhungu w'inshuti ye, ariko mu kumusura ntabwo abatekereza yuko ibyo bintu ashobora kubikora. Nyamara iyo abikoze wa mukobwa nawe akaba atekereza ko ari we wijyanye kuri wa musore, urumva arishinja cyane akagira n'ubwoba. Usanga rero kenshi ibyo bimenyetso bibagaragaraho cyane. Hariho nabo usanga noneho bagize ubwoba bukabije, ugasanga kenshi isoni nazo barazigira. Buriya hari isoni nazo zituruka ku ihungabana cyane cyane. Urabona nk'umwana w'umukobwa w'umwangavu kuba anyura nko kuri RIB station, ibyo ari byose umukoresha statement akora avuga uko byagenze. Aho arahagiye atangiye kuvuga uko yagiye gusura umuhungu, yagiye mu ibanga avuga ibyo yamukoze mu ibanga, yarangiza akazana hano kwa muganga, wenda akahahurira n'umuntu baziranye ukamubaza se wabaye iki, wenda akabimuhisha. Ariko birangira nyuma yaho atabuze umubwira ati cyane ko ino serivisi yacu akenshi izwi, bahita bavuga uriya muntu yahohotewe. Ibyo byose yumva ko ari agaciro kagenda gatakara kuri we. Akenshi ugasanga na wa musore wabimukoze wenda si iyo nshuti afite yonyine, ni kwa kundi aba agihitamo. Ariko urumva ni ibintu bimenyekana amakuru muri karitsiye bikamenyekana umwana wo kwa runaka. Urabona rero cyane cyane abakobwa bakunda kugira amasoni cyane ku bintu bijyanye no gukoreshwa imibonano mpuzabitsina. Ibyo rero nibyo bituma yishinja akagira ubwoba agahora anicuza icyo yabikoreye. Ni ukuvuga ngo iyo avuye mu rugo biterwa n'ihohoterwa yakorewe. Akenshi hari igihe usanga ari abantu bafitanye amakimbirane mu rugo, ugasanga rimwe na rimwe yagiye gufata icyemezo cyo kuza aha ngaha ariko byamaze kumurenga, ugasanga rimwe na rimwe bageze no ku rwego rwo kuba yagira depression. Rimwe akenshi hariho n'abazanwa ku gahato bo baranze kuza kubivuga. Abo rero rimwe usanga ari n'abantu bamaze kuremba ku buryo bashobora kujya no gufata bagera ku rwego rwo gufata n'imiti, ugasanga cyane cyane uyu wenda yuko twebwe tutohospitaliza aha ngaha ntabwo ducumbikira abantu bari muri urwo rwego bagize ihungabana rikomeye, icyo tubakorera ni uko tubaha ubufasha bw'ibanze twarangiza tukabohereza ku bindi bitaro bidukuriye ariko ku rwego rwa sante mentale. Icyo gihe usanga tubakorera transfer bakagenda Karayesi Ndera cyangwa ku Cyizere. Hari n'abo usanga kubera ihohoterwa baratangiye gufata ibiyobyabwenge. Urabona nk'urugero cyane cyane ndatanga wenda urugero ku bantu babana, burya hari igihe ushobora gusanga umugabo kubera guhohoterwa arafashe icyemezo cyo kujya buri gihe araranyweye agacupa ari mu yindi mutu kugira ngo yibagize ibibazo ari guhure nabyo mu rugo cyangwa kugira ngo asange mu rugo baryamye. Icyo gihe rero hari igihe ahera ku gacupa ka byeri bikarangira anyweye na bya bindi babatera mu maraso, ugasanga birangiye n'urumogi yarumwe. Nawe ihohoterwa rye iyo rimaze kumushyikiza kuri urwo rwego, ihungabana rigashyika ku rwego rwo hejuru, naho hari ibitaro dukorana bita Rehabilitation Center ya Huye, nabo bafasha abantu bagize ihungabana rituruka ku biyobyabwenge kugira ngo banabapime bamenye ibiyobyabwenge bafata ibyo ari byo. Abenshi navuga bava aha ngaha bakize uti kubera iki, baraza tukabafasha. Akenshi uko ugenda ufasha umuntu
akagenda abona serivisi akagenda abona ko mu mushyigikiye akabona ko mwebwe mufite ubumuntu mutari kimwe n'abandi wamuhohoteye usanga ubwabyo bigenda bimukiza ikindi cya kabiri nuko aba bantu batugana kubera imiterere yabo tuzi ntago tumuvura ngo agende ngo tuvuge ngo birarangiye oya araza tukamuvura ariko tukamuha na randevu kugira ngo azagaruke turebe twongere dusuzume tuvuge se ya eta ya mbere yajemo yari ameze gutyo yagaruka bwa kabiri nanone ukavuga uti nanone ameze gutya hanyuma ku buryo yagarutse yongeye gusubira na ubuzima bwe bwiza amarangamutima ye yaragiye ku murongo nibwo duhita tuvuga tuti turarangije kumufasha ego abenshi rero barakira ikindi dukora hari nabo dutegereza twarabahaye randevu ntibagaruke cyangwa tukabaha na randevu bakagaruka ariko ikindi dukora nuko abantu twavuye abo hari abo tureba b'ingenzi tugomba gukurikirana tujya tugirana none serivisi yo kubasanga muri community wabo aho batuye iki tujyana rero ni iki akenshi umuntu yasubiye muri community ntabwo ava hangaho ngo agende yinjire asubire iwabo akenshi usanga amakuru ye hari uburyo dukorana n'inzego z'ibanze tukababwira nyamara uyu muntu byagenze gutya na gutya namwe ubwanyu mugerageze murebe uburyo muzaza muri gufasha hafi kugira ngo atazongera agasubira muri bwa buzima hari nk'ubwo usanga rimwe na rimwe hari n'abantu basanze mu miryango agifiteho ikibazo ko bagize uruhare rwo kugira ngo ahohoterwe ku rugero hari nk'ubwo usanga umwana yarahohotewe ariko biturutse ku mubyeyi we ugasanga uwo muhohoteye we yarafunzwe ariko akaba abizi neza yuko uwo mwana kugira ngo bamuhohotere byaturutse kuri mama we wari inshuti y'uwo wamuhohoteye ugasanga bagiranye ubucuti ndetse bigeze no ku mwana nawe bitumye bamenyana aramuhohotera umwana rero yamenye mu mateka yose byanze bikunze yumva ko na mama we yabigize mu ruhare ugasanga nabyo ni ikibazo ariko ibyo byose kubera ubunyamwuga bwacu turagenda umwana tukamwakira mama we tukamwakira cyane cyane na mama we umwana iyo aje hano urumva akenshi azana n'umuryango we rero icyo gihe ntabwo tuvura umwana gusa na mama we turamuvura bose rero iyo tubavuriye hamwe bituma biradufasha cyane hariho uburyo bukoreshwa na dukunda gukoreshwa byitwa approche systemique approche systemique ni ugufasha abantu bafite ihungabana ariko ku rwego rw'umuryango statistique zacu tuzibara umunsi ku munsi kuko kuva twatangira isange twatutangiye twandika umubare rimwe na bimwe buri munsi rero tugize bigenda bikurikirana gutyo ubu rero kuva twatangira ngira ngo twatangiye 2009 ubu ngira ngo turi muri 2021 urumva imyaka ishize ubu tugeze ku mubare w'2025 931 ubu twicaye ahangaha muri aka kanya ariko biraza kugera nimugoroba bahaje abandi